warugarutse baratse rero mbanze nkubariza abakuru bambwira uko byifashe nuko nagombeshe urambaza umbaze cyo mudamu ko ngombwe ko ngomba kugorokanyeza na wa mwana none ragera ngo mufashe ki sanze wa mwana nta kintu dupfana ndamwihorera ntago muzanye barakubeshe uzamuzaneza kureka ko amaraso yawe kwa musaza nari nakubwiye yuko yari afite yaraje aratubwira turiya mwana naga muzi ngo nta nubwo rwose ari we arakubesha byose nabizi byakozwe n'uriya mukobwa muramukazi wawe nyamubwiye ko agomba kubihakana wanyumvishe neza mada ndimo ndakumva n'uriya mukobwa muramukazi wawe niwe ikibazo mubwira ko agomba kubihakana kumbi niwe wabivuze ndabimenye noneho reka ngende noneho nzaza muzanye uriya mwana agomba kuza umuzane yego aramuzi koko ni nawe wamutegetse kuvuga ko yitwa Habarurema ibyo wari ubizi se wamutegetse kumubwira ko agomba kuva kwitwa Habarurema ntabwo nari mbizi reka byagenze rero noneho nta kibazo reka ngende nzamuzana nzagaruka muzanye yego bito bya Paul Pastor ni byose byakatari cyane maze iminsi ndakubona ku rusengero bitamfata igihe cyo kugusengera kugira ngo mbaze Imana ibyawe neze Pastor hari ikintu Imana bakumbwiyeho aribiyambye Paul wari uzi ko umuryango wanyu wamaze kwinjirwamo n'umuvumo ukomeye cyane wari uzi ko ubu waryamanye n'umwishywa wawe utabizi ntibishoboka ikindi kandi nawe ubwe ntazi kuri nyirarume tekereza umwana muzabyara nabyumva uburyo bizamumerera bitekereze nawe nise Pastor ngira inama muri kikoko Paul birakomeye gusa ugomba kwinjira mu bihe byo gusenga kuko ibi byose biri gukorwa mu mayeri akomeye cyane ariko uzi kuki ibintu nk'ibi birimo kumbaho koko ibi byose biri gukorwa n'umuntu umuryango wanyu wahemukiye kuko ari kubikora ashaka kwihimura kugira ngo abandagaza basebye ubuse koko ubu Fiona yaba ari n'iki ko wanyu haguruka hano witwa nde witwa nde irindi vuga izina ryawe mbwiza ukuri nutambwira ndakumena mbwira irindi se nutambwira ndaguhereza imbwa zikubye mbwira vuba mbwira Tereza ntabwo wakakwiye kubwira umwana amagambo nk'ayo ngayo ujye umenya ko ari umwana urazana utugambo twiza dusize umunyu dusize urusenda dusize iki wari uzi ko ntakumenya angegesi we wari uzi ko ntakumenya ni nawe wabujije uriya musaza kugira ngo yokuza kuvuga ko uyu mwana muzi uyu mwana namumenye wese ni byiza cyane ko wabimenye ibi byose ni kubishaka niyo mpamvu nta kintu kimwe ugomba guhagarika urumva uyu nguyu mwana ntazagire ikintu na kimwe aba ntushobora na rimwe guhagarika icyo natekereje kuri uyu mwana kabikwe namaze no kumenya uwo ari we uri kunyumva
umva tere aha nanjye ndakubwiye ngo uyu mwana nta kintu azaba kandi nta nubwo agomba kuva hano nta kintu azaba nta kintu na kimwe reka rero nkugire inama Ntabwo nushaka wivane muri ibi bintu byanjye undeke kuko ngiye guhangana nawe ubirebe umenye ngo tereza ni iki muri uru rugo ese teta ni iki muri uru rugo ese uyu mwana w'umutoragurano ni iki muri uru rugo wabyumvise haba aho ni kare muri uno mudugudu umaze kuba umusirimu da muri uyu mudugudu urakomeye ariko rero karekezi ngize n'imana uraje ufite ikibazo urareba wa mwana wa mukobwa wanjye umwe wabaye ikirara uvuga ko yaje agata umwana hano ubu naramubuze nagiye kureba nsanga umwana yaragiye yarampunze yaragiye yaraturutse naramubuze none rero karekezi ndabifata yaragiye akaba yaragiye ukaba ukicaye ahangaha wahunze wa mugabo urabona uzacika rubanda ruri hanze aha na polisi ziri aha uzisobanura ngo iki akaba ari isaha waturutse ukigendera ko bari bugufungira abana uravuga ko yagiye heza nturoke ngenda ariko kareke usukura umugome ubwo nta soni ubushuti bwanjye nawe ntaho bushinga ngo ntoroke ngenda muhunge ese kareke urashaka kunzungura reka nkubwire karekezi yewe aha si iwanjye uzantera hano uwo ari we wese igihe tuzahangana ko hano n'iwanjye ngo ntoroke bazagutwara bagutware na bya bindi bashaka utabiriye ndakwihanije njye reka nkugire inama niba ibyo byanze enda twizamukire tujye ku muhanda ugura agacupa ibyo tube tubiretse agacupa se wabera ubaye umugabo kareke tugende kabisa ibindi ndanabitora aho ikiziriko cyene ndagura wabera ubaye umugabo tugiye kumurwaza halo numva kuvugira ahantu kure ijwi ryahindutse sheri uri aho amakuru y'iminsi ni ukuri twebwe turagukumbuye ntacyo mu rugo rwose nta kibazo turi aho ariko turagukumbuye uzaza ryari umusibe ejo kuwa kane oya ntacyo uzanzanira icyo ushaka icyo ubona icyo ari cyo cyose ntacyo nanjye kizanshimisha urakoze bayi azaza umusibe ejo gusa azatuma uriya mwana hari icyo mukorera naramukaje uriya mwana ntabwo azatuma hari icyo namukoresha amakuru se y'iminsi amakuru ni meza hano tugirutse no kudusura ariko rero buriya nta kintu nashaka gusobanura kandi mbwiza ukuri nka mushiki wanjye rwose umukobwa wita Fiona uramuzi ndamuzi ni mwishywa wawe umwishywa wanjye yambaye nka data niki
musabye imbabazi nihe rwose mpamvu wowe udashaka kumbwira